Reka tubasuhuze bakunzi bacu, bakunzi mudukurikira ku mbuga zitandukanye z'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA. Ngiye ubasuhuza nitwa Jeremy Guma kubaho, n'umukozi wa NESA ushinzwe itumanaho n'itangazamakuru. Uyu mwanya rero turi mu karere ka Nyagatare, aho umuyobozi mukuru wa NESA yagiye muri campaign cyangwa se mu bukangurambaga bwo gushishikariza amashuri kugira isuku, cyangwa se ni campaign yiswe Fresher ku ishuri. Aha rero turaza kuba turi kumwe n'abayobozi batandukanye, abanyeshuri, abayobozi mu karere ka Nyagatare, abanyeshuri ndetse n'ubuyobozi mukuru wa NESA ndetse n'umukozi ushinzwe ubugenzuzi hano mu karere ka Nyagatare. Igikorwa cya Fresher ku ishuri, ubukangurambaga bugamije gushishikariza amashuri kugira isuku. Twabibutsa ko ari igikorwa kirimo kubera hirya no hino mu gihugu, atari hano gusa mu karere ka Nyagatare. Tutabatindiye rero, reka dukurikire buno bukangurambaga burimo kubera muri aka karere, kandi tubashimira ko mukomeza kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye. Abagengo cy'ahanoti natwe kugeza icyaha niyo nzishi yacu. Abacuruzi nka Kabira nabo bati niyo nzishi yacu. Komite y'ababyeyi nabo bati natwe niyo nzishi yacu. Abagengo cy'ahanoti natwe kugeza icyaha niyo nzishi yacu. Abacuruzi nka Kabira nabo bati niyo nzishi yacu. Komite y'ababyeyi nabo bati natwe niyo nzishi yacu. Abagengo cy'ahanoti natwe kugeza icyaha niyo nzishi yacu. Abacuruzi nka Kabira yasoje ushyira muri puberi kugira ngo iyo myanda nayo ize kujyanwa habugenewe. Vice Mati, abana namwe ne mutambuke ndebe ku isomo natanze mwarifashe. Umwarimu mwiza akoresha evaluation. Abanza naho haba harimo imyanda. Iyo usoje ujya hagati y'intoki, utomekanya intoki, yego, ukajya no mu matama, iyo urangije koza hano inyuma ubwo wogeje amenyo inyuma, noneho urasama ukoza hejuru naho, yego, woza imbere ku menyo imbere. Iyo urangije imbere ubwo naho ni hasi no hejuru. Iyo urangije imbere ushyira no hagati y'amenyo, navuga ngo ni uruhekenyero, yego, mu ruhekenyero ukajya unyuzaho mo borose kuko naho hari imyanda iba yafashe hagati y'amenyo, yego. Ubikora kuri ranje y'amenyo yo hasi, ukabikora no kuri ranje y'amenyo yo hejuru, yego. Iyo usoje no ku rurimi urahoza kuko narwo ruba rufite mikorobe nyinshi, ariko wirinda gutsindagiraho cyane kugira ngo utangiza ziriya tuntu tudufasha kumva uburyohe. Yego, iyo usoje nyuma y'aba primary abashyitsi bataragenda, nagira ngo nakira abana bo muri TVET nabo mu kunoza isuku ni banyambere cyane ko biga hygiene. Nagira ngo nakire Ntirandekura Fabrice level 3 4B amundira tambuke. Nakira n'uwaje neza Feza level 4A. Abo ni abana bo mashuri yo mu mashuri y'ingiro. Abana mwamaje guhembwa mwagaruka ku ruhande, twamaje gufatana ifoto y'urwibutso, mwatambuka mugasubira mu byicaro. Vice Mati mwinjya kure, turaza gufatana ifoto y'urwibutso. Yego, murakoze cyane.
Deja ati ibihembo ndashaka kubibahera ku Karubanda mubanshimirire by'umwihariko. Hanyuma muri general education abana bahize abandi mu kwimakaza isuku niyo niringira Eric senior forum mundi ruseruke kandi utambuke wakira ibihembo. Nagira ngo nsabe abagera inzego z'umutekano muze kudufasha namwe mushyikiriza ribu n'uhagarariye police mu nkundira abo mubashyikiriza ibihembo mutagiye kure tuze gufatanya ifoto y'urwibutso. Hanyuma ndakira umwana muto cyane Byukusenge Jean Vanisi senior hanu bamumera amashyi menshi cyane azajya kungana nk'ukungana isuku yarakwiriye igihugu cyose. Yesu atigira hino muhobere mwana wanyu. Ngaba abana batandatu bahize abandi mu kunoza no kwimakaza isuku ati akira igihembo wagenewe kuri uyu munsi udasanzwe. Maze abanyamakuru bankundire banogereza uburyo dufatana ifoto y'urwibutso n'abatanze ibihembo kuko yari umwihariko. Dufatana ifoto y'urwibutso. Iyo tuvuze fresheri ku ishuri cyangwa se isuku ku ishuri ntabwo tuba tuvuga ahantu gusa, ntituba tuvuga amashuri, ahubwo bihera kuri jye. Turi kujyana fresheri kuri jyewe ko tutajyana se isuku kuri nde? Isuku kuri jye, fresheri ku ishuri ihera kuri jyewe. Musubiremo. Ihera kuri jyewe, ibindi byose byaza nyuma, ariko twebwe twabanje kwigirira isuku. Isuku ku mubiri, isuku ku byo twambara, umuyobozi yabigarutseho. Hanyuma twebwe twamara kugira isuku tukabona n'uwigirira ahandi, mu mashuri yacu, mu bwiherero, ku kibuga, ariko cyane cyane muzi gahunda yo kugaburira abana ku ishuri imaze igihe. Fresheri, isuku mu byo turya, isuku aho tubitegurira, mu mazi tunywa, isuku hose. Isuku ku ishuri ntabwo itana n'isuku mu rugo. Babyeyi mwaje muhagarariye abandi, buriya inyananiya bishatse kuvuga iki? Umwana yitwara base nk'ababyeyi be bamubera urugero. Babyeyi rero mwaje muhagarariye abandi, dushobora kwigisha hano ku ishuri, mwarimu ashobora kugira uko ashoboye, ariko niba ari ukugira ngo umwana impuzankano ise neza, niba ari ukugira ngo akarabe mu rugo, azakenera isabune. Ntabwo fresheri ku ishuri, isuku ku ishuri ntiyashoboka idahereye mu miryango y'abana. Ubwo butumwa mubashyikirize bagenzi banyu. Rwose ishuri rishobora kugira ibyo rikora birireba, ariko buriya uruhare runini ni urw'ababyeyi. Hanyuma ngaruka kuri iyi gahunda rero igiye kumara amezi 3 nk'uko visi meya yabivuze. Ntizamara amezi gusa, uzaba umuco turimo kugira isuku bitubemo, kugira fresheri bitaba kuri uyu munsi gusa, ahubwo n'indi minsi yose izakurikiraho. Nkaba rero wenda nagira ngo mbere y'uko nsoza ntange n'ibitekerezo. Ku ishuri hano wenda musanzwe mufite uko mubigenza na gahunda mufite y'isuku, ariko buriya ntabwo umuntu ajya apfa kubyumva gusa. Iyo ugeze nko ku ishuri hano ukareba imbaraga muhafite, imbaraga mvuga ni aba bana muba mufite, ni force nini cyane. Harimo abasore n'inkumi, ariko wajya mu bwiherero ugasanga gusa nabi, wareba mu mashuri ugasanga hari umwanda hose. Iyi force iri hano, izi mbaraga dufite hano imbere, kuki tutazikoresha? Tuzikoreshe. Ni inkumi n'abasore, icyo basaba ni ukubaho umurongo, kandi hari amashuri rwose arigeraho. Reka rero nsabe wenda ishuri
sinzi uko murabigenza ariko hajye habaho umunsi mu cyumweru bitavanyeho ya suku mukora buri munsi ya buri mu gitondo, ariko mukora isuku rusange y'ikigo, mugere hose kandi mugire abanyeshuri babiyobora. Iyo ibintu bishyize mu maboko y'abanyeshuri burya bigenda neza. Tugiye rero ku buyobozi bw'umurenge, iri shuri riri hano nyakubahwa muyobozi ni ishuri rifitiye akamaro abaturage n'ingo zituye hano hafi. Buriya ishuri ryagombye kugaragara muri community ririmo. Twasabaga ko muri iyi gahunda yari y'amezi 3 cyangwa se n'indi izakurikiraho, mu gihe mukora umuganda muramukanye muvuga muti mezi 2 cyangwa se mu kwezi, ntabwo umuganda wose wajya ubera hano buri gihe, ariko mukavuga muti uyu munsi uyu murenge mu rwego rwo guteza imbere isuku n'isukura turakorera umuganda kuri iki kigo cy'ishuri, hari kino kigo, hari n'ibindi, kandi uwo munsi n'abarimu n'abanyeshuri mu rwego rwo kuguma kubatoza mukora n'umuganda ureba isuku yo gusukura ishuri. Wenda mwari musanzwe mufite iyindi gahunda, ariko icyo nacyo kigiye muri gahunda mufite byarushaho kuba byiza. Reka rero ndeke kurambirana, nongere mbashimire mwese mwaje kwitabira iyi gahunda. Nongera gushimira umuyobozi w'ishuri ko rwose urebye uko bimeze, nubwo inyubako zisa n'izishaje ariko ntabwo atagiraga. Fresheri ku ishuri ijije kumwongerera, mukomerezaho n'ibindi bizaza. Mwakoze rero, reka ngume mbifurize fresheri kuri jye, fresheri imuhira, fresheri aho ndara, fresheri ku myenda, fresheri ku byo turya, fresheri aho ariho hose. Nimvuga fresheri wumva iki? Wumva iki? Isuku rero aho hose, maze kuvuga isuku turange, kuko isuku ni isoko y'ubuzima. Mwakoze cyane.